uri Jehova Iri, uri Jehova Nisi, Ebenezer, Imana y'ubutabazi, Imana y'agakiza kacu, byiringiro by'abasenga. Haleluya. Shima Yesu. Ino mukiza twibanire, unyibwirire ibyo nifuzaho, maze ubwire ibinyuzuye umutima, maze mukiza twakire korali intumwa baze badukingura iteraniro ryacu n'indirimbo ebyiri. Imana duhana umugisha.
dukomera Imana amashyi kugakora rimwe kuvuga ngo Mana nasenze, Mana niringiye, ibi biri imbere yanjye bisa n'ibibazo bizahinduka amataba, bizahinduka ubusa, nzabishaka mbibure, nukuri bizagora, ariko niwizera bizavaho mu izina rya Yesu. Mumbwire ngo reka dufatanye tubikureho. Munyemere twakire Ebeneza Horikwaya nabo baze batugezeho indirimbo zibari ku mutima, maze dufatanye twese kuramya no guhimbaza Imana. Haleluya. Karibu. Fool.
Haleluya. Nta kuntu waba wibuka imirimo Imana yagukoreye, nta kuntu waba wibuka ibitangaza Imana yagukoreye ngo yishime wicaye. Haleluya. Guhera mu kwa mbere gushika mu kwa 12 tugihumeka umwuka w'abazima, Imana yakoze ibintu bitangaje. Hariho abantu batarimo guhumeka, hariho abantu batakigenda, hariho abantu batakivuga, ariko turavuga ngo duhereze Imana icyubahiro, dushimuka bikora wicaye. Haleluya. Reka kwizera kwacu duhaguruke duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Imibiri yacu yifitemo kurema ibidashoboka bigashoboka. Iyo ari nijoro umumama abwira umwana mutoya w'umuhungu gatoya yagize ubwoba, akabwira akana ngo ngwino umerekeze, kandi akajyana nako kana kumva ubwoba bwashize. Haleluya. Ariko umugabo muri kumwe aracyagutera ubwoba, uracyabikora wicaye, mu gihe ubwira akana gatoya kadashinga ukakuraza ubwoba bugashira. Ariko turi kumwe n'umugabo wapfuye akazuka. Haleluya. Haleluya. Ejo bundi kuri Noheli twizihizaga imyaka yari amaze avutse. Niwe muntu wenyine wapfuye arazuka, twizihiza imyaka amaze ku isi. Abandi bapfuye bavuga ngo barapfuye nta aniversary b'ikiwe, ariko Yesu Kristo aniversary iracyaba. Haleluya. Ngubu bwo bintu twagiriwe ngo kwitwa abana b'Imana. Ngubu bwo bintu twagiriwe ngo kwitwa umwana w'Imana. Yesu yambaye ishusho yanjye, ayimanika ku musaraba. Tuwagombaga gupfa mpabugingo, tuwagombaga gupfa mpabugingo. Yesu yambaye, Yesu yambaye ishusho yanjye, ayimanika ku musaraba. Tuwagombaga gupfa mpabugingo, tuwagombaga gupfa mpabugingo. Haleluya, haleluya. Cyane haleluya. Kandi haleluya. Haleluya. Aravuze ngo dufite uwatubambe, tugiye kuvuga ngo nabonye umukunzi mwiza. Nabonye ikiwa, nabonye ikimuroko, nabonye ikikorari, nabonye ikimwizera. 115 tuvuge ngo nabonye umukunzi mwiza. Nabonye umukunzi mwiza.
bizadutanya na Yesu tuzamure. Haleluya. Iyo wahuye na Yesu umaramaza kumuhamya, umaramaza kumuvuga. Haleluya. Uze guhura nawe kwiriba. Haleluya. Haleluya. Bagenzi. Muroko. Kwiriba. Ngo kwiriba umusamariyakazi yahinze umushyitsi. ariko amaze guhura na Yesu arimuka. Ashira gute waho? Ashira gute? Iyo wahuye na Yesu hari cyo cyarimuka. Amen. Mungire kwimuka mu izina rya Yesu. Imuka mu izina rya Yesu. Mundeke birinde kavuye na Mesiya. Kasikuhura no Mesiya. Ezimana cyubahiro. Amen. Ikimenyetso cy'uko wahuye nawe ujya wimuka. Mungire ngo wimuke mu izina rya Yesu. Wimuke mu izina rya Yesu. Va mu ntege z'abaciye intege.
baraguca intege nawe uziki. Ambara imbaraga z'uwagucungura, ambara imbaraga z'uwakubambiwe. Uyacarutse kwizera ngo wowe wabohoye Pawulo na Sila, wabonye agahinda ka Yabesi, wasumana ubwo nta basimu bafite, ndaje gukotesha abasimu. Haleluya, haleluya, mpeni Bwana utukufu na nguvu, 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 sawa. Amen. Haleluya. Mugurane. Amen. Chuza egera hino gato, chuza haga. Amen. Mugurane mbere k'ibintu. Haleluya. Haleluya. Mumugire ngo muri ruratse. Maze hirya hirya. Musana bagera hino namwe mwimwe. Amen. Cyane bitakure cyane nanone. Mubwire ngo tuye kuba impamvu yanjye yo gufashwa. Uwo muntu kwagiye mubwire ngo tuye kuba impamvu yanjye yo gufashwa. Haleluya. Ndayibara tugiye gukoresha igihe gito ariko tunezeze data. Nebsiri turaba dutashye. Sawa. Ariko muri iyi minota mike dusigaranye kiri gitimana. Mubwire ngo kiri gitimana. Mubarize ngo basi uko witwaye kuri kiri gitimana. Mutumishi tugiye gukira gitimana. Ugiye gucuranga gukira gitimana. Seke. Ijwi ryawe rigiye kuba rikiri. Hano harangwa umuntu kandi ndagira. Yeranje hekubura muntu. Nawe hekubura muntu. Bereze mana cy'icyubahe. Bizana gatatu. Ndashaka ko hatu basika ururako rw'ubundi narwo. Negere hirya intambwe imwe. Aha. Turisanzurira hano nawe hano. Mbese niba ngombwa turahurira hano. Tugire gucyaka. Bizana gatatu. Abantu Imana yatishije ivata tuzamure haleluya. Haleluya. Abantu Imana yarinze amaboko akaba ari mazima twongere tuyisambure icyuho. Bizana gatatu. Kuvuga ngo mupeni Bwana utukufu na nguvu. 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 Mupeni Bwana utukufu na nguvu.
Amasi ayo masi mutera samutera shatu bobu tutugenda tatsereyo nabara bagira nokere tatukize umuziki mana umurinze gwera mu kwambere kugeza mu 12 gute je mwaka nabonye ibintu byinshi byiza n'ibibi natsinze cya leta aha Munota 72 komera Imana amasi yakose Imana yawe ushobora kwese bari batagusibira haguruka umuziko haguruka kora niba baje gusenga tugiye haleluya tusimba sibyo utaka kanya ufashe nibyo Imana ishimwe ariko nzarizana ahangaha nibyo kandi ndabihize nzarizana aha nyine komera Imana amasi nabyo tugiye gute Nugutera ungurize reka ngurize naye cyangwa se ngurize naye nzakwishura tugiye gute haleluya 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 Basa tuvuge ngo amen. Twongere nanone amen. Haleluya. Umuntu umwe yarandebye aratangara mubwiye ko ngiye gushimira Imana nyuma yaho
museke. Haleluya. Hari ibintu ujya wibaza ukibaza niba ari ufite ubwenge. Urashima Imana inzu nturayishyura, urashima Imana akawunga kageze mu ndiba, urashima Imana nta Mutanzaniya uherutse ariko ugashima Imana. Ubugari bugeze hasi uri kugura ku kiro ukanga ugashima Imana. Icyayi gisigaye ari mukara ariko ukanga ugashima Imana. Reka mubwire Satani arwane cyangwa arorere, twe turabo gushima Imana. Ariko hari abari kwishima ngo bazamure haleluya. Izaba Imana dukize, izaba n'Imana dukennye, izaba Imana dukomeye, izaba n'Imana tworoheje. Icyo nyikundira ntihindurwa n'ibihe. Wacyarutse kuvuga amagambo akomeye ngo singa igihembwe ngwashire ntashyira mu mwaka, singa ikinyejana, singa ikinyagihumbi ahora witeka, singa igihembwe ngwashire ntashyira mu mwaka, singa ikinyejana, singa ikinyagihumbi ahora witeka. Haleluya, haleluya. Yahozeho ni uriho nashiraniye zacu ahora witeka. Haleluya, haleluya. Namukunda uwo mwami wa. Amen. Bashatse kuvuga amagambo akomeye ngo mwami ni mwiza, yitwa igitangaza, yitwa umuziranenge. Emmanuel, mwami uri kumwe natwe, ari hewe, ari hewe, mu mutima. Soma ijambo ry'Imana. Ndumva nafashijwe nimutamfata ndaguruka mbasiga, murasigaraniye imyenda njye ntagiye. Bibiliya ntibwira ko imyenda izaja mu ijuru, ariko twebwe bayidenyewe tuzaja mu ijuru. Mubwire ngo uwo mwambaro uzasigara, ariko tegura aho uzajya. Nihe abera bazaja kuba muri isi naho tuzakirira, ahantu hatagerwa n'umugisha, haleluya. Nisi naho ijuru ni iwabo wabizera, naho Nisi naho ijuru ni iwabo wabizera, naho nisi yacu Nisi naho ijuru nini wabo wabizera, naho we ayeye Nisi naho iwacu we. ijuru nini wabo wabizera. Haleluya, Haleluya. abantu babwira umugabo witwa Ingarisi mu gitabo cy'indirimbo z'abadive na 49 niba atari na 68 ngo baramubwiye mwihakane Yesu wawe. Umugabo Ingarisi arangije aravuga ngo kugira mwihakane mukora icyo mushaka, bacanira intebe y'amashanyarazi ayireba. Agize gute? Bayicanira ayireba. Ingarisi abizi neza ko agiye kwicaraho, bati ntiwakwisubiraho ukihakana Yesu, ati ntabwo namwihakana. Haleluya. Ngo bamwicaza kuri iyo ntebe, azamura igitero ngo ndagukunda Yesu, uzi ko ngukunda, ndagukunda mwami bihebuje rwose. Haleluya, haleluya. Ibitero nzabibabwira undi munsi, muzagaruke mbibabwira uko byagenze, ariko byarangiye ku gitero cya nyuma ngo ari mashirira yamaze gushyira umubiri wose, arimo areba ahagana ngo nishimye, nishimye rwose bitavugwa, ntareba ubutunzi ndagabirwa nawe. Haleluya, Haleluya. amen. Ubu twicaye mu bindi bicu, mubwire ngo tugiye kurya. Sasa nabuze aho mbihera, ariko Yesu arahafite. Mubwire ngo Yesu arahafite, kandi humura azabe. Turebere hamwe ubutumwa bwiza Pawulo yandikiye Tito, igice cya 2 bere ku murongo wa 6. Tubibuze gusoma Ikinyarwanda, nushaka
nuko iminota yagiye ihera ku wa mbere kugira ngo tubyumve neza. Arahari uzi gusoma Ikinyarwanda neza? Igice cya kangahe? Igice ni cya kabiri, umurongo ni wa mbere turageza ku wa 9. Ijambo ry'Imana umutwe w'amagambo aratubwira ngo imibereho ikwiriye abakristo. Imibereho ikwiriye abakristo. Nta n'undi mutwe ndikubwire n'uwo ngo ni imibereho ikwiriye iki? Komeza. Ariko woweho uvuge ibihuye n'inyigisho nzima. Ariko wowe uvuga ibihuye n'inyigisho zigize gute? Nzima. Aha. Uhugura abasaza kugira ngo be gukunda ibisindisha. Uhugura abasaza kugira ngo be gukunda ibisindisha. Bitonde badashayisha. Bitonde badashayisha. Babe bazima mu byo kwizera n'urukundo. Aba basaza babe bazima mu byo kwizera n'iki kandi? N'urukundo no kwihangana. N'urukundo no kwihangana. Buriya nusayisha ibisindisha ntabwo uzakundana, ntabwo uzihangana. Imana itugire neza kandi dukomereze mu buntu bwayo. Imana ishimwe kutanywa ibisindisha. Komera Imana amashyi warabitsinze. Turi kubasaba abasaza cyangwa abakecuru bahabwa iyi mvugo, turimo turabwira haleluya abanyenshingano, abaririmbyi, abavugabutumwa, abashumba, abarimu, ababayiwe. Nawe mukristo ukwiye kuba mwarimu. Haleluya. Ukwiye kuba umuvugabutumwa mu nzi wanyu ya so cyangwa ya nyoko cyangwa ya umuryango utunze. Ni wowe muvugabutumwa wa mbere. Pasiteri wa mbere w'umuryango ni papa w'urugo. Mubwire ngo wowe ushinzwe inshingano zo kuba umupapa mu rugo, niwe pasiteri wanyu. Kandi niba uri n'umukobwa nta mupapa ugihari, yumva izo mbaraga nka Debora. Siko wa savuga ngo ninjye ariko. Haleluya. Ninjye ubaye pasiteri mu nzu ya data, ibaze wa na mama hari, ariko kuko uzi neza kuri mu by'ukuri uri mu rukundo utazavugira mu mubiri, ugiye kuvuga iby'Imana ishaka, cyangwa pasiteri. Amen. Christine nibaryame badasenze, nibakuryamane badasenze. Haleluya. Ari niwemere yuko bananirwa kumenya Imana wamenye. Reka Imana yacu imenyekane mu byo tuvuga, mu byo dukora, mu byo dukonsoma, mu byo tunywa, mu byo turya. Haleluya. Reka Imana yacu igaragara. Igihe cyo kuvuga Imana muri Bibiliya kigiye kurangira. Tuvuga Imana y'amagambo twakuye muri Bibiliya aze mu buzima tubamo, tuyihamisha imirimo dukora. Amen. Komeza twumve wa Murongo wa 3. N'abakecuru no kubabwire bifate nk'uko bikwiriye abera batabeshyera abandi. N'abakecuru kandi bibuko nguko batabeshyera. Ariko buriya naje gusanga nsanga igitsina gore icyaha bagira cyinshi ni igica ku rurimi cyitwa ikinyoma, kugira ngo yumve yemerwe n'umugabo ajya mwemeza akamubwira atagiye inkuru zo muri karitsiye. Nshuti yanjye jya uvuga ibyanyabyo. Umva wa mugore w'ejo hazaza we. Umva wa mugore we. Umva umukobwa wese ni umugore. Reka ubwo nivuga umugore ukaba utambaye ipantaro ya kitabu ubu umugore. Amen. Mwirinde ibinyoma. Sheri kandi ibintu byarahenze, rasiyo wasigaga yabaye nke, umenye neza ko nubwo ari bashyize 5 kubihuta. Mubwiza ukuri umubwire ati sheri wimuhahamura. Atagenda atazagaruka. Uzi ko ushobora kumubwira ngo ukundi ubona ya sosiyete akagenda atazagaruka. Akagenda ukamubura kandi niwe wamubeshye. Urashaka gukuraho ibiraha. Urashaka gukuraho ari kibinga. Yo mubwiza ukuri. Mubwire n'abakecuru nabo kandi bagira ukuri. Murumva ngo abakecuru mwe. Haleluya. Bagarutseho. Haleluya. Imana itugarutse iratwe tuvugisha ukuri. Komeza kandi twumve. Badatwarwa umutima n'inzoga nyinshi. Badatwarwa umutima n'inzoga. Bigisha ibyiza. Bigisha ibyiza. Kugira ngo batoze abagore bato gukunda abagabo babo. Kugira ngo batoze abagore bato kugira gute? Gukunda abagabo babo nabo. Najyaga mvuga ngo umugore ntakunda, none Paulo abahaye ijambo. Batoze abagore bato. Nta rukundo bagira. Birashoboka ko warugiyemo rutaraza, ariko ngo aba bakecuru batoze abagore gukunda abagabo bande nazataye mbonere ukeneye toza abagore kugira gute? Hari abandi gukomeretsa barugezemo bikubakozamo amabuno babavuye ko babuza ababatoza gukunda abagabo. Amen. Imana ibababarire nanjye ibabarire. Reka nkukomeretse nimara kucyo buriya ngo igisebe bishaka kugira ngo yikize uragikanda kikavamo amashyira n'urubuto warangiza ukacomora ukagihoma. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ntukambare inkweto hejuru y'igisebe. Reka nkubwire impamvu waruvuyemo. Wabuze ukwigisha gukunda umugabo wawe. Umugabo wakunze neza urubwo yakubibyemo ukarudaboringa. Umugabo
baguha urukundo wowe ukarukuba. Impamvu mwihanganira nuko ari urukundo yaguhaye. Buriya twebwe dukunda tureba, abagore bagakunda bumva. Mu yandi magambo, wakunzwe n'umugabo wakubonye kandi ntibibanga impamvu rudakura nuko yamaze kukubona nyine. Mwumvise ngo hari ikindi akeneye, yarakubona. Yagize gute? Ikizamutinza mu wawe nuko urwo yakubibyemo ruzera icyo yakubwiye kikagumya kikakurema, ingeso ze zigatsindwa n'urukundo yamuhaye. Wamara kumukunda neza ko ngiye kuba abagore kwigisha kandi reka barekera akazi kandi. Amen. Nzabikora mu mubano bana ba. Ejo bundi ndaje buri wese abona uwe uze mbigisha umubano. Ngiye mu mavuta 25 yo gushingira gusa. Yo gushingira gusa. Ninjiye mu mavuta yo gushingira abana b'Imana n'ababana badasezeranye, mbahaye uruhushya muze 2025 mbashingire ku buntu. Yaduhereye ubuntu tuzatangira ubuntu. Sibyo ba? Ngiye kubashingira umuriro wake. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. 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 Nawe iguhamagara ufite imyaka mike, birashoboka yuko wabwira n'abakuze kandi bakakumva bakaguha agaciro kubera iyo uri kuvugira yitwa ndiho. Amen. Amen. Arimo abwira Tito ukiri muto, arimo aramutuma ku basaza bamuruta, aramutuma ku bakecuru bamuruta, ariko ntabwo bafite, nta soni afite, ashize amanga kuko Imana igiye kuvugira muri we irabaruta. Nuzagira ubwoba bw'icyo uzavuga cyangwa uzavuga. Niko Matayo yavuze kuzabibwirwa muri ako kanya. Muri ako gaki ndatangaye muri ako kanya. Haleluya. 10:16 no gukomeza ngo dore batumye muri nk'intama hagati y'amasega aryana, ngo muzagira ubwenge nk'inzoka mwinda amahugu nk'inuma, ngo bazabagambanira mu nkiko, bazabashyiraho n'abatware, bazabakubitira mu masinagogi, bazabambura. Ngo nimuzagira ubwoba bw'icyo kuvuga cyangwa muzavuga, uko muzabibwirwa muri ako kanya. Exact ako kanya ugihaguruka mubari ijambo ugomba kuvuga, Mwuka Wera azamanuka aguha ijambo, aguha ikimuroko. Haleluya. Leo kuba mutumye mu bantu bakuruta, wenda ni mama, wenda ni papa, wenda ni brother cyangwa sister bakuruta, nuzagira ubwoba, ijambo uzababwira uzarihabwa na ndiho. Babwire ngo ndiho y'abantu ndiho. Niko yabwiye Mose ngo genda ubabwire ngo ndubondiwe kandi ndiho y'abantu ndiho mu izina rya Yesu. Tuvuge ngo haleluya. Twese haleluya. Abakunda Imana haleluya. Byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Nsomera dusoze. Murongo 5. No kudasayisha no kwirinda gusambana. No kudasayisha no kwirinda gusambana. Bagore mwirinde gusambana. Cyane cyane hari kubwirwa abagore ngo bakiri bato. Kudasayisha no kwirinda kugira gute? Aho simatindana wumvise kundusha. Komeza. No kwita ku byingo zabo. No kwita ku byingo zabo. No kugira neza. No kugira neza. Bagandukira abagabo bande. Bagandukira abagabo bande? Bande? Abatarabagira n'ibireba. Bagandukira abagabo bande? Maho. Bagandukira abagabo bande? Damascene ntakwiye kukumvamo ijambo ribi. Uko yaza ameze kose, uko byagenze kose, Damascene ntakwiye kukumvaho umuze n'umunabi. Ugomba kuba igisubizo. Aho kugira ngo ijambo ribi uzarire amenye kubabaye. Kurira kwawe bizamutera koroha. Aho kugira ngo umubwire ikijambo kizajya kigaruka, uzajya ugira ngo kimugaragaza amarangamutima y'agahinda n'umubabaro. Nk'umugabo Imana yaguhaye nawe azakora inshingano ze. Amen. Amen. Abarokore haleluya. Amen. Kandi bibabwira n'abandi barahaciye. Komeza twumve. N'abasore no kubahugure. Nawe urimo. Nawe urimo. N'abasore bagire gute? Vuga ngo nawe. Haleluya. Nawe urimo. Nuko n'abasore bahugurire kugira gute? Wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza. Ageze ku basore harahatambutse. Subira ku basore. N'abasore ni ukubahugure kudashayisha. Kutagira gute? Aha kandi none. Mudusobore gushayisha abasore. Subiramo neza. Abasore turashaka kumenya gusayisha cyane. Gusayisha ni ukurenza urugero. Mu Fransa aravuze ngo tout accès c'est mauvais. Mu mvugo z'iki gihe ni ukuraburiza. Ni ugukotora. Sibyo siko musiga muvuga. Aho se pastor bivuze niko mwe muvuga. Ngo yaraburije ma. Ngo yakuyeho.
abo ni abo hanze ariko ntimusayishe. Amen, haleluya. Niba ushaka guhimbaza Imana ntuzayishe. Ndatanga ngo nsinde bwihanire. Amen, mudasayisha. Haleluya. Ibiganiro muganira mudasayisha. Nunakubwira ikintu ukumva giteye ishoze, giteye ikibazo, amwe ngo mureke tubisengere. Tugire gute? Imana izabibafashamo. Mudasayisha. Gusayisha ni ukurenza urugero, ni ugukabya. Amen, haleluya. Ni ukugira gute? Nujya gutera imbozi wirinde gukabya. Nujya kuvuga umuntu wirinde gukabya. Abasore dukunda kujya impaka zango turwane, wirinde gukabya. Reka mbemeze bamenyeka n'injyo uriho Mana. Iyo myaka yigushuka irinda kugira gute? Komeza twumve kandi. Twari turi ku murongo wa 7. Wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, kandi mu yigisha ryawe ugaragaze uko uboneye, udapfa gutera waraza. Udapfa gutera waraza. Subiramo iryo jambo baryumve. Wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza. Wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, kandi mu yigisha ryawe ugaragaze uko uboneye, udapfa gutera waraza. Kandi waraza ntabwo ari waraza, ni waraza mu nyigisho zawe. Haleluya. Amen. Wirinde kugira ngo dusubiramo ako kantu. Kandi mu nyigisho zawe arabwirwa Tito, nta hariho n'injye nawe. Kandi mu nyigisho zawe ugaragaze uko uboneye, udapfa. Ugaragaze ko uboneye, udapfa gutera waraza. Mu yandi magambo utigisha, ukavuga ubutumwa bw'uwabutumye, ukongeraho ibyawe ndetse ukibeshyera. Uracyumvise? Wirinde gutera waraza. Utaryoherwa ukavuga ibitari byo. Ugashyuha guswa ukavuga ibyo Imana idashaka kuvuga. Ugatesha agaciro ubutumwa wabanje gutanga, wateye waraza. Abari bakwizereyemo baguciye amazi bitewe n'ibyo uvuze nyuma. Nta za mvugo ziri hanze ugasanga uzizanya, ukazizana atari ndatu kubwiye ngo uzivuge, uba wateye waraza. Haleluya. Haleluya. Rimwe na rimwe ugasanga uravuga ibintu nawe ubwawe utabasha gukora. Impamvu dutera waraza, tuvuga ibintu tudafite kugira ngo twemere uko kanaka yabivuze abifite, ukamurepeta ukumva uko yabivuze nawe ukabivuga. Imana iguha ukwawe ubivuga mu izina rya Yesu. Mumere kiganza umuhano ubwego, Imana iguha ukwawe uvuga ubutumwa mu izina rya Yesu. Si ngombwa kuvuga nka Museveni, si ngombwa kuvuga nka Gitwaza, si ngombwa kuvuga nka Masasu, si ngombwa kuvuga nka Twane Rutayisire. Muvuge nkawe Imana yaremye ikuremeye imirimo myiza muri Kristo, iyo yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Hanyuma kandi n'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo. N'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo, kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware atabonye ikibi yakuvuga. Kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware atabonye ikibi yakuvuga. Hanze aha bari kutuvuga ngo turi amadini y'inzaduka. Mureke tugaragaze ko twadukanye ububyutse, twadukanye agakiza, twadukanye ukuri. Haleluya. Kandi Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Bivuze ngo abafite ukuri bafite Yesu. Uko tuzavuga ukuri niko bazabona n'inzaduka zacu. Ko twadukanye ukuri kwananiye basogokuru, ko twadukanye ukuri kwananiye andi madini, ko twadukanye ukuri kwananiye abatubanzirije. Reka tube inzaduka zadukanye agakiza, zadukanye ingezo nziza, zadukanye gushobora ibyo abandi bananiye. Yamvuga ivuga ngo n'intungane bw'icumure karindwi, twe twadukanye kudacumura kuko dufite ndiho. Dufite uwaducunguye, yatugiriye ubuntu. Niko Pawulo yandikiye Tito aramubwira ngo nyamara ubuntu bw'Imana buhesha abantu bose agakiza bwarabonetse. Butumariye iki? Ngo butwigisha kureka kutubaha Imana kose no kujya twirinda. Haleluya. No gukiranuka. Bivuze ngo muri Kristo uwagira ubuntu bwo kubona Kristo aririnda bikemera. Fire. Aririnda bikemera. Bandi bitangaza bigendeye ku byaha bizaguhanurira ariko sinzagusohoreza. Bizasohora bitewe n'uko ubanye na ndiho, bizasohora bitewe n'uko ubanye n'Imana. Hari abo bisohora anomera nk'amahuri atari uko narindi mu mwuka, kubera yuko icyo naguhaye kijyana n'uko uhagaze. Cyo nakubwiye gisohorera mu muntu nyiri ugusohoza atuyemo. Niba
batagutuyemo ntutegereze amasezerano baguha. Imana ibyo kugambiraho ni byiza. Yavuze ngo nzi ibyo nibwira kubagirira, ngo si bibi ni byiza gusa, kugira ngo mbareme mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ariko ntiyavuze ngo bihereza buri wese, n'ubikwiriye, n'uwabiharaniye, n'ufite ibyo yaretse. Bigeze bamubaza ngo ariko Yesu we, abasize ibyacu tukagukurikira uzatumarira iki? Arababwira ngo mwebwe basize ibyacu mukankurikira, mukiri muri iyi si nzabakubira 100%. Muri iyi si ntabwo ari 50%, ni 100%, ni 100%. Niyo mpamvu rero ubuzima urimo, nubwo hari ababona ko wenda gupfa, urumva wowe unyuzwe. Urarima ngo ndanyuzwe mu mutima wanjye, mfite indirimbi ibihumbi, narindi ijambo nshaka kuvuga, usibye rigushima. Haleluya, haleluya. Umva wasomye kandi ngwino hano ba. Amen. Ndanyuzwe mu mutima wanjye kubera iki Yesu Kristo amereza ibimpagije. Nubwo abandi babona yuko nkodesha ariko ngenda binzi ko kukweza ngurira inzu. Nubwo abandi babona yuko nambara bikeya ariko nzi ko bimbera. Nubwo abandi babona yuko natafiza ariko naterera anyuze. Nubwo abandi babona yuko hari inyota natari kuzofite nazishimira Imana. Nubwo babona mbura mu ipantaro imwe ariko nicuruka kubera Imana. Ihora mu mikunzo. Haleluya. Ndanyuzwe. Mubwire ngo igakunyurwa mu izina rya Yesu. Uwanyuzwe niwe yongera n'ibindi. Haleluya. Yaravuze ngo nkunda bankunda ariko abacaka n'umwete bazambona. Ntabwo icy'ingenzi ari iby'iwabo uyu mubiri uzabora ujya rusororo. Iby'ingenzi ni iby'ubugingo. Iby'ubugingo kuko aricyo bizabona Imana. Haleluya. Saba Imana imbaraga ikurindira iby'ubugingo kuko aribyo bizabona Imana. Iby'ubugingo n'ibirindwa n'iby'inyuma bizagenda neza. Nigeze nsaba Imana kundindira iby'ubugingo nta biryo mfite. Ndi gutekesha amakara ya senkani, ubugare n'isosi y'ubunyobwa itagira inyanya. Noneho maze guteka ubugari nibutse ko nta nyanya, nanga kwirwa mpindura isafuriya, kubita muri ya safuriya y'ubugari togeje ngo nibura twasigaye dukora isosi. Maze amakara mbana make, isosi zari umweru n'ubugari ari umweru, murya cima Imana sinarwara inzoka. Haleluya, kuko niho yari abirimo. Naje mu gitondo mu isosi y'ubunyobwa butagira umuntu, nkumva harimo magi, nkumva harimo inyama zikoteretse, nkamira mwongera nkamira. Nabura ngo Yesu ngwino turyoherwe, Yesu biraryoshye. Nabimaze umugabo witwaga Alex Rwabizambuga London yohereje $100. Amen. Kuko nasangiye na Yesu. Impamvu bikubihira nuko Yesu atabizamo, nuko udasangira. Nusangira na Yesu bizaryoha, bizaruta iby'abariye. Abarya inyama biciraguraho zizabatera gute, ariko kuko watinze kuzirya Yesu azizaniye mu gihe uzikoreza utanasigaza kandi nturware gute. Kuko wowe waziboneye mu kindi gihe. Bibi banga kurya inyama si icyaha, cyakoze bigabanya imyaka yo kurama nubwo nzikunda. Ndashaka gukora temperance yo kureka inyama, ngira ngo Imana izahita impa indege. Museveni waretse inyama, Imana ishobora kuzahita impa indege. Kuko kwigomwa inyama kwanjye atari icyaha, nazikundaga nzisiba ngasenga ngo izinde. Ni ukuvuga ngo nzajya nta sengesho ry'inyama rizaba rikiriho, nzaba ndi mu isengesho ryo gusabira ubwoko bw'Imana umugisha gusa. Nta nasanga dodo nkanyurwa. Impamvu tutanyurwa nuko tutarasobanukirwa abo turibo. Ntabwo bitubwira ko Adamu yaryaga inyama, hakuna inyama zaje nyuma y'umwuzure. Yohana umubatiza ngo yiraga ubuki bw'impura akarya ubuki bw'intama. Murabuzi butamadama ubuki bw'intama mu gasozi n'utuntu turyohera, wahitanye ukumva ni nk'amasaka mabisi, ariko waba uri muri Yesu ugashima Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndashaka ngo nje nawe tunyurwe nuko turi Satani akorwe n'isoni. Wagendaga turega ngo dore n'umwana w'ingagi abone turanyuzwe. Aba mu cyumba kimwe ariko nikiva, kuko hari abari kuvirwa. Kuba navirwa it's okay. Nigitwe kimwe ariko Mana nigitwe kimwe ifite UPI inyanditseho. Haleluya. Mureke tunyurwe. Abadayimoni bo kuturega bo icyo baturega, murebe imigisha muri sukanuza. Nigeze kunyurwa mba mu cyumba kimwe hano hirya, icyumba ari agatimbe twashizemo salari, icyumba ari iki, mbana na Desire na Kagina na Michel, tukahakwirwa kandi tukumva Yesu aturimo. Abafite Yesu baranyurwa.
bahanura abantu bakajya baza bagaparika vewiti ku gasozi, abaturage babo ariko se hariya habandi bamwe ngo banza ari umupfumu, abandi ngo hari umuhanuzi, bazakwibazaho ariko Uwiteka Imana azagusobanurira. Haleluya. Ubu tuvugana ahantu huye ntabakwibaza impamvu. Nyuma y'icyumba kimwe kigabanywa salo n'icyumba n'agatimbe, undi mu byumba 5 na salo na saramanje. Hari na magaze y'imyenda n'iy'ibiryo. Bose Imana yaguhamagaze ikareka kuzana n'ibiryo. Imana ikumere magaze mu izina rya Yesu. Akira magaze mu izina rya Yesu. Akira magaze abo basanzwe bayifite nibaza agaciro ko kuyakira. Imana ikumere magaze. Irimo byose, umuceri w'umutanzania ubuhari, ubugari butari bumwe bwa kinazi bube buhari, wiyejereje. Bivuze ngo gukubise n'isaha. Ndiko ndaguhanurira ibikorwa. Kandi buriya umuntu asaba umugisha bitewe nuko aba ubwira bawukeneye. None se umuhanure vewiti uzabasha kwitwara nta perimi? Nahanuye ibiryo ko ari byo ukeneye, iguhaye ibiryo kutazakwima na perimi. Hamara kubona perimi tugahanura imodoka. Hara kubona imodoka tugahanura romoroki. Imana ikiri inzira inyuzamo natwe tukipase muremure. Amen. Ubu ngubu cyane cyane ahangaha ndahanura amadiplome, ndahanura ko batazakora second sitting, nta repesage, kubera iki niho bari. Nta mwana wacu uzakora ikizamikanye. Uzajya mukora rimwe mugitsinda, mukora rimwe mugitsinda. Do ntabwo baravuga mbere. Ngo dusanzwe tugitsinda umushize barabigenda gitsindwa ngo bwose buza nje ni njyewe n'abari bari nje Kristo urimo ryarambwe ngo ntabwo uzatsindira. Sibitaye kuri birote wazanye, ariko uzaza igihembwe gitaha izabi ikinyuranyo. Izabi ikinyuranyo. Iza n'abana bawe birote bazanye izabi ikinyuranyo. Ndi mumavuta kandi kuri umunsi wa gatatu turi imbere y'Imana na Ebeneza. Haleluya. Umunsi wa kangahe? Uyu mugoroba Imana irakuremera. Abantu bacuruza Imana ibarinze ibihobo. Satani yarabyumuka ngo abantu bajye kuraguza bashakisha ubutunzi, yarabyumuka ngo abantu bagwe bareka gusenga ngo bagitemuza bareba ko harako batahana. Imana mbwe kuzajya uza gusenga kandi igihe ukinguriye iseta amafaranga yimenya. Aho wa 12 ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera ku byo uvuga no ku ngeso zawe no ku rukundo no ku kwizera no ku mutima uboneye. Haleluya. Haleluya. Ku mutima ugize gute? Uboneye. Ku mutima ugize gute? Uboneye. Nshuti y'Imana ntihazagira uhinyura ubusore bwawe. Keneye amavuta 2025 yo gutesha agaciro abahinyura ubusore bwawe. Egereje uru tubisengere. Tubisengere. Sengere tusaba Imana amavuta hatazagira abahinyura imihamagaro yacu, hatazagira abahinyura ubusore bwacu. Haleluya. Uri umusore, uri umwana, uri umupapa, uri umumama, uracyari umusore wo guhamya Kristo. Nturuwaye ngo wigenge, reka impano zacu zihamye Kristo. Mukomere Imana amashyi yacu. Katubwira ibitunanije, katuyereka ibiturumije, yarangiza ikagira ikibikoraho. Haleluya. Ngo nifite ikirema yarangiza ikagikomeza, yibwirira birema. Nasomye ijambo rirambwira ngo biremwe nonaha, si byigeze kubaho. Funga ku maso yawe, uzamura amaboko, ubwire ngo ndayamanitse, ariko wowe mwami wafata amaboko. Mana mu izina rya Yesu, turi imbere y'ubwiza bwawe. Abasore n'inkumi, abapapa n'abamama, tuzamuye amaboko tuvuga ngo Mana hari aho twatsinzwe, hari abaduhinyuye tugira isoni, hari abaduhinyuye ducika intege, ariko nyemera muri iri teraniro umanura imbaraga zawe z'umwuka wera, ushoboza uyu mubyeyi, ushoboza uyu musore, ushoboza uyu mukobwa, umuha imbaraga, ntihazongere uhinyura ubusore bwe, ntihazongere kugira uhinyura impano ze. Mana umva gusenga musengeye munsi y'iki gisenge, jambo urusengesho mwene data, jambo isengesho mwene data, wikwiyongorera mubwira rumva, turi imbere y'ubwiza bw'Imana, nawe ukwitayeho uretse Yesu wenyine, uteze amatwi gusenga kwawe hamwe n'abamarayika be wohereje kwandika buri cyose uvuga, buri cyose umubwira. Yes Lord, yes Lord. You are Yahweh. You are
Jua Yahweh, Alpha and Omega. Jua Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Mwami Yesu, Mwami Yesu, zabura cyane Mwami Yesu, Mwami Yesu, ndacakwizeye, ndagushimye, numvise gusenga kwawe, umpaye imbaraga zo gutsinda ibyatsindaga, umpaye imbaraga zo kunaniza ibyananizaga, umpaye isura nshya yo kwemerwa, umuryango ndemewe, inshuti ndemewe, imirimo ndemewe, amashuri ndemewe, umurimo wawe ndemewe, ayo mashina yawe Mwami Yesu, urakoze kubikoze, amen.